Ntabwo ushobora kumva ukuntu studio yakora filime ikinjiza amafaranga arenga miliyari 2 z'amadolari. Ushobora kuba wakibaza ngo se ni ukubera iyo filime wenda yakinwemo n'abakinnyi b'ibyamamare, ni ukubera bayamamaje cyane se, cyangwa ni ukubera tekinoloji idasanzwe bakoresheje? Mu mafilime arenga ibihumbi yagiye akorwa, hari filime eshanu zabashije kugera ku gasongero ko kwinjiza amafaranga ari hejuru ya miliyari 2 z'amadolari, ari nazo tugiye kuvugaho muri iki kiganiro. Ku mwanya wa gatanu tuhasanga filime ya Titanic yinjije miliyari 2 na miliyoni 260 z'amadolari. Ku mwanya wa kane tuhasanga filime y'ibitente cyangwa se zizwi nka animation, Niza igice cya kabiri, iyo yinjije miliyari 2 na miliyoni 270 z'amadolari. Ku mwanya wa gatatu tuhasanga filime bita Avatar: The Way of Water yinjije miliyari 2 na miliyoni 330 z'amadolari. Ku mwanya wa kabiri tuhasanga filime z'abasuperhero, Avengers: Endgame yinjije miliyari 2 na miliyoni 800 z'amadolari. Ku mwanya wa mbere tuhasanga filime yahize izindi mu mateka ya sinema imaze kwinjiza miliyari 2 na miliyoni 920 z'amadolari. Izi filime, kubera amafaranga menshi zagiye zinjiza, ushobora kwibaza ngo se babigenje gute kugira ngo binjize ayo mafaranga yose? Muri iki kiganiro tugiye kureba ukuntu bagiye babikora kugira ngo binjize ano mafaranga yose, n'utuntu tudasanzwe bashyize muri filime zabo bigatuma zibasha kwinjiza amafaranga menshi gutya. Urakaza neza hano kuri Aba Media. Kora subscribe ndetse ugende udufollowinga no ku zindi mbuga zacu, tujye tubana buri munsi. Muri filime eshanu twavuze haruguru, filime eshatu zose zakozwe n'umudirector umwe bita James Cameron. Ushobora kugira ngo uno mugabo afite imiti cyangwa se ajya mu bapfumu, kuko ubundi buri filime yose akozeho biba bizwi neza yuko izinjiza akayabo k'amafaranga, abashoyemo bose bakunguka amafaranga atagira ingano. Kugira ngo wumve uburyo filime ze zinjiza amafaranga menshi, ubundi James Cameron ni umwe mu badirector bazwiho gushora amafaranga menshi ndetse bakanakurikirana buri kadetail kose muri filime kugira ngo filime ze zaba zigaragara nk'iza nyazo. Muri filime eshatu muri eshanu twavuze haruguru, harimo Avatar igice cya mbere yari yayishoyemo miliyoni 237 z'amadolari, ikigera ku isoko yinjiza miliyari 2 na miliyoni 920 z'amadolari. Kandi iyo filime ya Avatar igice cya mbere yatwaye n'ibihembo bitatu bya Oscar ikimara kugera hanze. Indi filime yakoze iri ku mwanya wa gatatu mu zinjiza amafaranga menshi ni Avatar: The Way of Water. Iyo yamutwaye miliyoni 350 z'amadolari, ikigera ku isoko yinjiza miliyari 2 na miliyoni 330 z'amadolari. Iyi ikigera hanze yatwaye igihembo kimwe cya Oscar. Naho filime iri ku mwanya wa gatanu muri eshanu zinjije amafaranga menshi ni Titanic, nayo yayishoyemo miliyoni 200 z'amadolari, ikigera ku isoko irakundwa cyane, yinjiza miliyari 2 na miliyoni 260 z'amadolari. Kandi iyo yaciye agahigo ko kuba ari nayo filime ya mbere yatsindiye ibihembo byinshi bya Oscar. Ikintu gitangaje kuri James Cameron, burya iki gitekerezo cyo gukina filime ya Avatar yakigize muri za 90, gusa ntabwo icyo gihe hari hariho tekinoloji ihambaye ya CGI yo kumufasha gushootinga filime ye neza nk'uko yabyifuzaga. Ibi byatumye ategereza imyaka irenga 10 kugira ngo ikoranabuhanga rizabe rigeze ku rwego rwo hejuru, azabone uko ashootinga filime ye neza. Ndetse imyaka irenga 10 imaze gushira nibwo icyo gihe ikoranabuhanga rya CGI ryari rimaze gutera imbere, ndetse n'amakamera afata motion capture amaze kugera ku isoko. Icyo gihe nibwo yahise atangira gukora Avatar igice cya mbere. Ibyo ngibyo biri mu bintu byatumye uno mugabo ahabwa n'ibihembo byinshi, bitewe n'uburyo akurikirana buri kadetail kose, bigatuma ashora n'igihe kinini kugira ngo azatunganye filime ze zisohoke nk'uko yabipanze. Kandi muri filime eshanu twavuze haruguru, filime iri ku mwanya wa kabiri ni Avengers: Endgame. Iyi filime bajya kuyikina bayishoyemo miliyoni 356, gusa ikimara kugera ku isoko yinjije miliyari 2 na miliyoni 800 z'amadolari. Kandi iyi ngiyi yaciye agahigo kuko muri weekend yayo ya mbere yinjije miliyari 1 na miliyoni 200 z'amadolari mu minsi yayo ya mbere ikigera hanze. Iyi filime iri ku mwanya wa kabiri, Avengers: Endgame, yo yadirectinzwe na director Anthony ndetse na Joe Russo, abangaba bazwi nka Russo Brothers. Abangaba bo ntabwo basoreye filime imwe icyarimwe, ahubwo ikintu cyatumye filime yabo yinjiza amafaranga menshi ni uko bagiye bayikorera izindi filime mbere y'uko yisohoka, bakagenda bahuzahuza inkuru zose bakaza kuzihuriza muri iyi filime ya Avengers: Endgame. Byatumye ino filime yaraje ku mwanya wa mbere muri filime ziri complex mu zasohotse zose. Kandi muri za filime eshanu twavuze haruguru, filime yatunguranye ni Niza igice cya kabiri. Iyi ni filime y'Abashinwa. Ndakeka kuri liste twavuze haruguru ni nayo filime yonyine y'Abashinwa. y'Abashinwa itari iy'Abanyamerika muri Hollywood irimo muzinjije amafaranga menshi. Iyi ni filime iri mu bwoko bwa animation y'ibitente yo, dore ko yanatwaye budget nkeya, bayishiyemo miliyoni 80, ubu ngubu ikaba imaze kwinjiza miliyari 2 na miliyoni 270 z'amadolari. Ibi ngibi byahise bituma ariyo filime ya mbere mu Bushinwa yinjije amafaranga menshi mu mateka ya sinema y'Ubushinwa, ndetse igakomeza ikanahitinga, dore ko muri Amerika barayikunze, mu Burayi barayikunda, ndetse no muri Aziya hose barayikunda. Iyi filime urebye nta mugabane idafitemo umufana, kandi ari iy'Abashinwa bashoyemo udufaranga duke gutya. Ubundi kugira uzakore filime yinjiza amafaranga menshi gutya, bisaba gufata amafaranga menshi ukayashora mu kintu, ndetse ukaza gukora ibintu byose nta kintu na kimwe witayeho, witaye ku ntego zawe gusa, ndetse ukaza gushyiramo n'inkuru idasanzwe izakora abantu ku mutima, igatuma bakomeza bagaruka bareba filime yawe. Iki ni cyo gituma abadirector bakora filime zikaba iz'amateka, zikinjiza n'amafaranga menshi. Kandi niba ukunda ibiganiro tukugezaho hano kuri Haba Media, kora subscribe, ndetse ugende udufollowinge no ku zindi mbuga zacu, ni Haba Media. Waba ukoze cyane.